Ntabwo ndi indaya, ngenda kwiyamya, urabyumva neza? Ahubwo uri indaya, indaya mbaya. Mvuna muheto. Aho Viviana yaba yabimenye sha. Ko akamenya ko ntari impano. Urumva atakwica intumwa. Reka da. Ese ibyo yambaye ntesha. Neza ute? Meze sawa. Uvuye guhaha se? Mvuye guhaha. None se narakubonye wasohokanye na muzehe Gahinda, uvuze ibyo wakorera umugore we, ubu umugore wari muri koma. Reka he. Ubu umugore wari muri koma. Yesu, urabimbwa ngo bimaze iki? Bikumaze iki? Abagore muri barya hehe? Akuzi ko mwasaze we, ngo bambonye hehe? Twarasaze se? Watubonye indera ko indera ariho hajya abasazi. Akuzi ko bananjye mwarasaze, ahubwo mwaratorobotse. Nuko rwose. Kuki mureba uzwi ibintu bitabareba ubundi? Wowe uri muzima, usohokana n'umugabo w'abandi, ukarindira n'uyu utuma undi ajya muri koma. Umugabo w'abandi se wambonye he? Eko di, narakubonye muri hoteli. Hoteli? Ndaza mpita nanabimubwira. Hoteli se hehe? Ere, aho uzi mwasohokaniye, yakuguriye ji, wamukikiye, musomagurana, narabivuze. Abagore muri barya he, mwarasaze, mwaratoromotse, ngo warambonye, wambonye he? Ariko uri indaya mbi, umva cyangwa genda. Ndi indaya Ahubwo yande? muzahangana. Ndi indaya yande? Muzahangana. Ndi indaya yande? Uri indaya muzehe Gahinda. Ubundi se kankubaze wa mugore we, wambonye ryari? Wambonye isaha ryari, kuwa kangahe? Umunsi w'ejo niwo munsi nakubonye mwasohokanye, ubwo rero muba muzi ngo Sangahe nyine? Sangahe? Abandi basohoka sangahe? Nawe isaha uzi mwasohokanye. None se ubundi kankubaze, wambonye weho uri hehe, ujya hehe? Nanjye nari nagiye muri hoteli kandi Ubwo se dutaniye he? Nanjye buriya uzambona nawe azagenda abivuga, bitwaye iki? Ariko njyewe narakubonye kandi sinari kubyihanganira kubivuga, wasohokanye n'umugabo w'abandi. Reka reka, wahiye, washyushye, washyuguye, werekana nyashi rwose. Waruhuye umutima? Ntabwo naruhuye umutima, navuze ibyo nabonye. Ahubwo muzahangana. Warakoze Indaya nyine. gusa zitwara abagabo Warakoze, b'abandi. warakoze. Hehehe. Njye ntabwo ndi indaya, ngenda kwiyamya, urabyumva neza? Ahubwo uri indaya, indaya mbaya. Ngo Viviana ngo yagiye muri koma, ngo yarwaye. He, byose birandeba. Niba atazi gufata umugabo we neza, hari abana bazi gufata abagabo neza. Amanutse, aramanutse, araje ngo Ceciye ngo yatwaye Gahinda. Byose birakureba, wazaga Waramutwaye, waramutwaye, waramutwaye. Umunsi agusohokana mukajya kunywa, Viviana agasigara mu rugo, akanabimenya, akarindira yajya muri koma. Waramutwaye, waramutwaye. Ariko Cecilia naragowe koko. Ahubwo wowe weho widumbukije ukazana umuntu, ni wowe watumye ajya muri koma. Wajyaga kubivuga ushaka iki? Ngomba kuwuzana kuko icyo amaso yawe yabonye ugomba kukivugisha umunwa wawe, nta bintu byinshi. Iyi ngiyi nzaza kuyifata ejo bundi Viviana yabyibagiwe. Nta bahinzi bahinga se ntibazayitwara abahubwo. Eh? Nabonye amafuti, ngomba kuvuga amafuti aho ari. Ahubwo indaya muri abagome, musenya ingo z'abandi. Utanyita indaya, ntabwo ndi indaya. Uri indaya, indaya mbaya. Urabyumva? Indaya mbaya. Utatsembuka. Aha. Njye ntabwo ndi indaya. Ngaho gira icyo ukora noneho. None se kankubaze, waza kwiga widumbukiza ubimubwira, ahubwo ko wasanga ko nawe wasanga warafuye? Fuha? Mugiye mfuhira muzehe Agahinda? Wapi. Wungukiye he se madamu, wungukiye he? Aho nungukiye buriya hazagaragara. Aho nungukiye, wowe wungukiye usenya ingo z'abandi. Wungukiye he kugira ngo usenye urugo rw'abandi, utume umuntu ajya muri koma? Please. Harya witwa ngo iki? Nitwa Roza. Witwa Rose? Niba utabizi unabimenye. Yaba woroza, yaba n'abandi bagore bo muri bane nyahe, ndabiyamye. Ugenda ubwira n'uriya mugore w'agahinda ngo yajyanye muri koma, nashaka apfe, njye ntabwo bindeba. Nashaka apfe. Njye ntabwo bindeba, uri kumva neza? Niba muri nyine, niba mwirwa muhinga, mukirwa nyine mutazi gukaraba, mufite agahuyu, twebwe abana abakobwa nyine bazi gukaraba dutwara abagabo. Ariko wumve. Wabonye botike, jya ugenda ucuruze, urumva? Ariko buriya ari njyewe ndi Viviyane sha, nazagukoma ku buryo n'undi munsi twazajya tunahura ugaca izindi nzira. Niyo mwazana. Ere. Niyo mwazana, shingukeho, ntuzongere na rimwe n'iri na rimwe no kumenyera. Ujye umenya ibyawe wowe no mu rugo rwawe, ujye Mana yo mu ijuru Rwose. Cyokora akanani tubanda kuvuga ngo ndakwiyana. Sawa nyine. N'undi Fata munsi. inzira ugende, fata inzira ugende. Ndakwiyamye we, ntuzongere kwigwa. Mujinga we. Umva. Utazamenyera. Ntakudiha. Utazamenyera nanjye nahita nkwereka. Ngaho se garuka, kwiga akabunza iminwa gusa. Mumbwire nanjye mbabwire.